ntago abantu bashobora kwimagina ko nzi ahantu bitaga muri Spartacus. Ngo unyweye inzoga, unyweye itabi, ubure kujya mu bakobwa. Ni ibintu bigoye cyane. Yego. Ya, nabagiyemo pe. Njye umunsi nakire Kristo mu buzima bwanjye. Yego. Ni umunsi uri sensitive cyane kuri njyewe. Imyanya n'abanyeshuri bashyashya kandi niga ntaha. Noneho batangira kujya abantuma ibiyobyabwenge hanze y'ikigo. Azi ko kwigisha ati. None agiye nabaye umurezi kandi still ndacyakoresha ibiyobyabwenge. Kubona mu rugo batongana byanteraga ubwoba cyane. Biragoye kubona umwana muto w'imyaka itanu, itandatu, irindwi, icumi uhora ubona ababyeyi barwana. Spartacus kari akantu k'akabari kari kameze nk'ukuzimu. Nari mfite impano yo gushushanya. Nakoraga. Hari abantu ushobora gusanga bazinga ikigage ntago ari inzoga, ariko njye ikigage nicyo kintu nahereyeho. Iyo ari ibintu bihora byiyandika ku mutima w'umwana, ageraho akumva azinutswe kuba aho hantu. Byarambabazaga nanjye. Ndumva atari ko bimeze. Icyabinteye ni uko natangiye kunywa ibiyobyabwenge, bigatuma numva nshaka kuba indi. Nkimara kugera mu buriri, ijwi rivugana n'umutima wanjye rirambwira ngo byuka ujye gusenga. Habwe sinasaze. Njyewe mbyuke bwa mbere mu buzima bwanjye njye gusenga. Nabwiye Imana ikintu kimwe, ndabibwira Data, uyu ntabwo ari njye uri kwikoresha ibi ngibi, iri jwi rivuganye nanjye niba ari iryawe. Mperekeza, uncisha ahantu ntaza ahariho, ungeze ahantu ushaka konjya. Ndagenda neza neza mbona ngeze ku muryango w'urusengero. Ndavuga nti birabaye. Ninjiyemo numva ni ahantu hatandukanye n'isi nabagamo. Imirabyo yarakubise, umuriro urabura, imvura ihita imanuka direct. Ndavuga nti Mana, noneho ubu ngiye kukubwira ibyanjye byose. Numvaga ari umwanya mwiza mbonye wo kuganira n'Imana. Nyibwira ububi bwanjye bwose. Nari ndi kuvuga nshize amanga, mvuga cyane, kuko imvura irimo iragwa nta muntu wari uranyumva. Ndayibwira byose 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 ndayibibwira. Ndayibwira noneho ubu ngubu, dore ndahari. Nguhaye ubuzima bwanjye nutabufatira, sinzi ko hari ahantu tuzahurira. Aravuga tugiye kujya usenga Imana, usoma ijambo ry'Imana. Ati Imana izakugendera kandi izakugirira neza, ntiguteze. Ni Riba TV. Uyu munsi tugiye kuganira na Manweli. Manweli yaciye mu buzima bukomeye, ubuzima bwo kunywa ibiyobyabwenge, ubuzima butari bworoshye, ariko aza kugirirwa ubuntu, yakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Muri aho hari ahantu henshi yagiye atereranwa, atagiye abona abantu baza kumusanga ngo bamugire inama, ariko hari n'aho yababonaga. Ariko muri ubwo buzima bwose yaje kuvamo umuntu muzima, umuntu w'umwarimu, umuntu ugirira abana benshi umumaro mu bigo by'amashuri. Uyu munsi rero agiye kutuganiriza ubuzima bwe yabayemo. Muri iki gice cya mbere agiye kutuganiriza ubuzima bwe mbere y'uko yakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Manuel Karibu, turakwishimiye ku Iriba TV kandi twizeye yuko ugiye kuduha ikiganiro cyiza. Mbere ya byose se ntiwabanza ukanadusengera? Yego, n'ikibazo. Mbanje kubasuhuza abantu mwese muri gukurikirana Iriba TV. Katubanze dusenge mbere y'uko ntangira kubabwira ku buhamya bwanjye. Uwiteka Data, nkuha icyubahiro, ndagushimiye kubw'umwanya mwiza wongeye kuduha, kandi ndaguha ikaze ngo uzubane natwe, tudufashe. Kandi Data, ndasenga ngo ubuhamya ngiye gutanga n'imirimo yawe ngiye kuvuga, ndakwinginze ngo uzabicemo, ufate unyaga ubugingo bwinshi bw'abajene barimo barakoresha ibiyobyabwenge. Hari ababayeho muri ubwo buzima bazi ko ari ibintu bidashobora kurangira, ariko ndakwinginze ngo binyuze muri ubu buhamya
uzabafate mu izina rya Yesu Kristo. Mwuka Wera tuguhaye ikaze, utunamane natwe mu bikorwa byacu by'uyu munsi mu izina rya Yesu utsenze twizeye. Amen. Nk'uko babivuze, nitwa Emmy cyangwa Emmanuel, ni amazina ababyeyi banyise. Nabayeho mu buzima bwo gukoresha ibiyobyabwenge, nuko igihe kigeze ubwo buzima burarangira. Muri aka kanya nkaba ngiye kubaganirizaho gato ku buzima bwanjye mbere y'uko nakira agakiza. Ndanababwira ndetse n'ukuntu natangiye gukoresha ibiyobyabwenge, impamvu yatumye njya mu buzima bwo gukoresha ibiyobyabwenge. Ndagerageza mbaganirize mu nguni zose ndaza kugeramo. Navukiye mu karere ka Kirehe, umurenge wa Nyamugari, mu kagari ka Nyamugari, muri karitsiye bita mu Cyarabu. Noneho mu bwana bwanjye nagize ikibazo gikomeye cyane. Ntago ndi wa mwana wavukiye mu buzima bwiza nk'uko abandi bana bose bavuka. Nagize ikibazo kuva mu bwana bwanjye, kuko nisanze mvukiye mu muryango navuga ngo utifashije, niko abantu benshi bakunda kubyita. Ariko nubwo tutari twifashije mu rugo, ntagaruko wenda hari icyo twari tubuze kinini, ahubwo ikibazo gikomeye cyane ni uko umuryango navukiyemo warimo amakimbirane. Noneho nk'umwana gukurira mu buzima nk'ubwo ngubwo bintera ikibazo cyo kumva ko ntifite icyizere, cyo kumva ko nta kintu nshobora gukora mu buzima ngo gisaksidinge. Binantera ikibazo cyo kugira ubwoba cyane, kuko uko nakundaga kubona mu rugo batongana byanteraga ubwoba cyane. N'ubungubu n'uyu munsi ndi umuntu ukunda kugira ubwoba, ariko urumva naho byahereye. Noneho mu bwana bwanjye rero mu gukura gutyo, maze kugira imyaka nka 13-14, nibwo inshuti zanjye zanyintroducinze ku bintu bijyanye no kunywa inzoga. Kandi ikintu gikomeye abantu batajya batekereza ni uko hari abantu ushobora gusanga bazi ngo ikigage ntabwo ari inzoga, ariko njye ikigage nicyo kintu nahereyeho njya kwinjira mu gukoresha ibiyobyabwenge. Bumve ngo natangiriye ku gasuritiro kamwe, agasuritiro kamwe konyine. Umunsi wa mbere inshuti zanjye ziranjyana ndakanyweye, ahantu numva mu mutwe hatangiye kuzamo utuntu twa muzunga. Numva nari nkiri muto, ariko kubera ibyo bibazo byose nari mfite, ngenda numva ndushijeho gukunda bya bintu bisa n'ibituma nibagirwa bya bibazo nari mfite. Niko abajeni benshi binjira mu gukoresha ibiyobyabwenge, kuko nk'abafite ibibazo wenda by'imiryango yabo cyangwa n'ababiterwa n'izindi mpamvu zitandukanye, usanga ashaka ikintu kimubera nka comfort zone kugira ngo abashe kuva mu kintu aba arimo kiba gituma atabaho uko abyifuza. Noneho kuyoba kwabo rero ugasanga agiye kubishakira mu biyobyabwenge. Nanjye nuko byagenze, natangiriye ku kigage, nuko gake gake ngenda ndushaho kugira inshuti nyinshi zinywa inzoga, bagenda barushaho kunywesha n'izindi, kugeza ubwo niga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye. Ndabyibuka buri munsi wa mbere ntago twigaga, hari ahantu habaga agasoko twabaga twagiye kunywa inzoga, byageraga saa sita ubwo tugurupe two ku ishuri ubwo tukaba twakoranye tukigera kunywa inzoga. Byahise binaviramo ingaruka zo kudatsinda ikizamini cya leta nk'uko nabyifuzaga, kuko birumvikana ntabwo ushobora gutsinda ikizamini cya leta kandi utarize. Abajene benshi rero bakoresha ibiyobyabwenge ahanini bikunze kubaviramo ingaruka zitandukanye. Njye ariko icyo gihe nari ntaragera ku rwego navuga ngo rukabije, nari nk'inzoga zisanzwe, nari ntaranywa itabi,
nuko nsoje umwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye nakundaga gushushanya none nkumva secondaire nzakomereza mu bijyanye no gushushanya nifuzaga kuba nazajya kwiga ubugeni ku Nyundo ariko ababyeyi banjye ntabwo yari afite ubushobozi bwo kugira ngo bajye kundihira njye kwiga ku Nyundo sinari nanatsinze kwanza kandi cyari ikigo cya leta ntabwo bari gupfa kunyemera nuko nigira inama navuga mbi ari nayo abajeni benshi bakunze kwigira by'umwihariko abajeni batuye mu cyaro harya yumva ubuzima bwanze akumva ko aramutse avuye mu rugo agashaka handi hantu ajya kuba hashobora kuba ku muhanda hashobora kuba kujya gukorera abandi bantu akumva ko nicyo kintu kizamufasha nanjye nicyo gitekerezo nagize ndavuga nti okay ubwo mu rugo nta bushobozi afite bwo kunyishyura ngo nige noneho kanigire ku muhanda uva icyo gihe nibwo natangiye kubona rero Imana ikora mu buzima bwanjye ntabwo nari nkijijwe ntabwo nizeraga nari umuntu uri aho ngaho ariko kuva muri icyo gihe nibwo natangiye kubona ukuboko kw'Imana mu buzima bwanjye Emi mbere yuko ukomeza aho ngaho hari ahantu uvuze ngo wigiriye inama mbi inama mbi wigiriye ni iyihe ya ni icyo nanjye gukurikizaho yego nigiriye inama yo kuva mu rugo then nkajya kuba ku muhanda natekerezaga ko wenda nimva mu rugo nkajya kuba ku muhanda imwe mbona mu rugo ntabwo nzongera kubibona nzajya mbaho uko nshatse narya cyangwa ntarya gusa numvaga ko hari ikindi kintu bizarema muri njyewe gikuraho bya bindi byatumaga numva ntishimiye kuba mu rugo noneho Imana nibwo yasinyigaragariza bwa mbere mu buzima bwanjye nari nabipanze nk'uko dushaka kuba turi nko ku wa gatatu napanze ko nzagenda muri weekend ngirirwa ubuntu bukomeye cyane ntaragenda nibwo nahuye n'umuntu wamfashije kwiga ishuri wamfashije gukomeza ishuri yagufashije utarajya mu muhanda yagufashije ntarajya kujya mu muhanda nari nabipanze rwose numva ari cyo kintu kigiye gukurikiraho kubw'ubuntu bw'Imana mpura nawe turaganira bisanzwe ibintu bisanzwe nkunda ukuntu Imana igikora ibintu byayo ibifite impamvu zayo ifite umugambi wayo twe tutabasha kumenya uti tubwire nk'umwana wari ugiye kujya mu muhanda umuntu mwahuye gute ese kwaho byumvikana ko wari waramaze gutangira gukoresha bimwe mu biyobyabwenge wari umuntu ushobora kumva umuntu muhuye byagenze gute kugira ngo uhure n'uwo muntu buriya amahirwe nagize nuko kuva mu bwana bwanjye nari umuntu ukunda kuba umunyakuri noneho twaba tutaziranyeho nakubwiza gukuri bishoboka kose ubwo nahuye n'uwo muntu ndabyibuka nari kumwe n'umwana w'inshuti yanjye hari ikigo cyari imbere mu rugo cyari gifite secondaire noneho kuri icyo kigo ngo batangaga offer ku banyeshuri bahiga bakabashakira umwarimu akabigisha amategeko y'umuhanda noneho uwo mwana ntabwo yahigaga ariko njye yaramwe ngo nimuherekeze ajye kubaza niba bamwemerera ko yajya ava kwiga mu kigo cyo hanze ariko akajya kwigayo amategeko y'umuhanda tujyanye rero none ahure n'uwo muntu ni igitangaza bwa mbere numva ariko nabyita ni igitangaza kuko ntabyo nari napanze nta nyine naramuherekeje gusa turangiza duhura n'uwo muntu ndabyibuka kuko nari nzi ibintu byo gushushanya ansaba kumwandikira icyapa ndakimwandikira none ubwo uri kwa kumwandikira icyapa niho twatangiye kumenyanira dutangira kuganira ambajije ibijyanye n'ubuzima bwanjye ndamusobanurira ibintu byose nta na kimwe mubeshye yumva bimukoze ku mutima nuko arangije arangiginga arambwira ati se uretse kujya kuba ku muhanda wenda nkagufasha ukabanza ukiga ukarangiza secondaire noneho nyuma nkazakwishyura ukajya kwiga ati wabyemera nuko ndamukundira
ako ikintu cyatumye mukundira nuko hagaruyemo kaka nuko azandihira nkiga ati yego nubaga icyo kintu kindi ku mutima ubwo nahise mpanga njya ku ishuri njye ku ishuri nabwo ndananirana kubera naratangiye gukoresha ibiyobyabwenge ariko ntaragera ku rwego rukabije ariko nkijya ku ishuri byatangiye kuba ibindi bindi urumva ikigo cyari imbere mu rugo kiri muri karitsiye nakuriyemo imyanya n'abanyeshuri bashyashya kandi niga ntaha noneho batangira kujya abantu mu biyobyabwenge hanze y'ikigo urumva natangiye kuba umu drug dealer ubwo nkajya mva ku ishuri mu gitondo bantumye inzoga itabi urumogi ibiki nagera mu rugo nkahita njya kubishaka nkaza kubisubiza ngiye muri etide ubwo hashize igihe gito cyane bahita bamvumbura kandi koko byarambabazaga nanjye numvaga bikwiye ko nagakoze nk'umuntu uri gufashwa kwiga yego ariko ikindi nanone byabaga birimo imbaraga ziruta ubushobozi bwanjye kubikontrola byarananiraga ubwo bamaze kumfata bigira inama yo kunshyira mu kigo ngo nige noneho ndi boarding yego ariko nabwo biranga kuko naratangiye inzira mbi kandi nari maze kugenda mbyinjiramo nabo natangiriye kujya nywa itabi kuko urumva ntarajya muri boarding ntago nari nagahuye n'abana benshi wenda bakoresheje ibiyobyabwenge cyangwa se ngo mpure nabo n'ibintu byinshi binkururamo ariko nkimara kujya ku boarding nahuye n'abana batandukanye bavuye mu duce dutandukanye abenshi bari birara baranyanduza sasa aho niho natangiye kunywa itabi niga muri secondaire niho naho nigiye kunywa urumogi ya ndakomeza ndi nasoza umwaka wa gatandatu senior 6 unywa urumogi niki kikwereka yuko wari umaze kuba umuntu ugeze ku rwego rukomeye nk'umunyeshuri wo muri secondaire ariko urwego rukomeye rwo kuvuga ngo uri umunywi w'ibiyobyabwenge noneho byarenze no kuba umunywi w'ibiyobyabwenge urimo uranabizana ukajya kubigura kubabicuruza hanyuma nabwo wamara kubigura kandi ukabizanira n'abanyeshuri mu kigo niki kikwereka nawe uvuga ati rwose aha ngaha ndemera ko nari maze kuba umucuruzi w'ibiyobyabwenge n'umunywi wabyo mbishyizemo imbaraga se kandi ukavuga ngo sinari na fiyeri yabyo sibyari binejeje kubikora ariko kandi utwereka ugira ngo hari amafoto wanyeretse yuko wifotozaga ubona ubikunejeje ni cyane ikintu kinyereka ko nari maze kugera ku rwego rukabije nuko ntago nari nkitinya ntago nari nkigira ubwoba nicyo kintu navuga gikomeye nta kintu numvaga nkitinya kuko ashaka kutwereka ayo mafoto yego ushobora no kuyabereka kuri telefone nta kibazo ntago nari nkitinya ngo numve mfite ubwoba bwo kujya niruka njya gushaka ahantu ngura urumogi kujya niruka njya gushaka ahantu ngira ute urumva navuga ko byari byarandangiranye kabisa byari byarandangiranye numvaga nta kintu nkitinya numvaga nta muntu ngirira ubwoba nuko ndumva aricyo kintu cyatuma mvuga nti niba wayabuze turaza kuyasangiza abagukurikiye nyuma okay nayabonye narayombonye make ntacyo wayarebesha kuri kamera dore nk'iyi foto adufashe ayakurureho gake araza kuyashyiraho wenda nyuma nk'uyu nguyu ni njyewe ugaragara n'itabi nari ngeze ku kigero cyo numva ko ndi fiyeri yo kubikoresha numva ndi fiyeri yo kunywa itabi numva rwose nta kintu bimbwiye kandi numva ndi proud yabyo ngira ngo abantu barimo baradukurikira bashobora kubibona hano ubu yari njyewe ndaza gusaba amafoto wenda baze kuyashyira mu kiganiro kugira ngo barebe neza urumva nari maze kugera kure byarenze natangiriye ku kigage birakura ngenda nywa izindi nzoga ibyuma birabita ngo uvuye ibiki noneho bigezaho natangiye kunywa itabi amasigara
birarenze noneho bangishije kunywa urumogi noneho birenze ibyo natangiye no kubafasha kubibona mu makaritsiye hehe nari maze kugera kure cyane. Okay. None se nk'umwana wari ukuriye mu cyaro muri Kirehe ndibaza ko ni mu cyaro nicyaro wakuraga he amafaranga yo kugura ibiyobyabwenge? Urumva na nari mfite impano yo gushushanya, nakoraga ibintu by'ibyapa buriya mu cyaro, hari ibintu biba bitaragerayo nk'uko wenda abantu bakora amabana bashaka kwamamaza ibikorwa byabo usanga bandikisha utwapa ku matriplex. Kuki njyewe nari nzi kwandika ibyapa kandi ntarabyize, noneho naba nakoze ikiraka udufaranga naba nabonye nkumva ko nta kindi kintu nadukoresha ngo nkahita njya mu nzoga nyine matabi ibintu nk'ibyo ngibyo. Mbere yuko wenda Emmy dukomeza ku cyiciro cya kabiri cy'uburyo waje kugira kwakira Yesu kava mu biyobyabwenge, hari ikintu werekanye kijyanye n'amakimbirane ya famiye yawe ko ariyo yabaye imbarutso ikomeye yo kukohereza mu biyobyabwenge? Ese bararwanaga? Ese bakwimaga ibyo ukeneye? Kuko undi mwana wese ufite ibibazo by'amakimbirane nawe ejo ataza kumva Emmy avuga ngo byatumye ajya mu biyobyabwenge, nawe mutoya wasize inyuma yawe nawe agashaka kujya mu biyobyabwenge. Niki cyari gihari cyatumye wowe ubona utakihanganira ibya famiye ukemera kujya ku muhanda? Birababaje, biri sensitive cyane, biragoye kubona umwana muto w'imyaka 5, 6, 7 uhora ubona ababyeyi barwana. Uyu munsi barwanye, mama yagukanye, ejo bundi yagarutse, hanyuma amezi angahe biranze birongeye bibaye kwa kundi, wenda umusaza arazahaza agacupa baratonganye. Iyo ari ibintu bihora byiyandika ku mutima w'umwana, agera aho akumva azinutswe kuba aho hantu. Yego. Ya wenda ntago ari inama ndi kugira abana bayo muri ubu buzima, n'impamvu wenda ndimo ndashyira buno buhamya hanze ni ukugira ngo mbatere inkunga bumve ko ntago ari wo mwanzuro. Yego. Kuko ushobora kuba mu buzima nk'ubwo ngubwo ariko ukifata ukirinda ugakomera kugeza igihe ufatiye umwanzuro wo guha ubuzima bwawe Kristo. Kuko ikintu nabonye gikomeye ni uko iyo Kristo yinjiye mu buzima bw'umuntu ibyari bimubase birasohoka. Yego. Icyo kintu narakibonye kuko ntago niyizi, ntago nari niyizi, ntanywa inzoga cyangwa se ntanywa itabi. Hari ahandi wavuze ati abantu bazi ko kunywa ikigage atari ikiyobyabwenge. Ese ikigage wanywaga cyabaga kimeze gute? Ni cya kigage gisanzwe abanyarwanda bakora cyangwa cyabaga kirimo nabyo ibiyobyabwenge? Mu cyaro abantu bakora ibintu bimeze nk'ikigage, ariko wasangaga hari ukuntu babikora ngo hari ibyumvaga ngo bashyizemo itaka ngo bashyizemo pakimaya ngo, ariko ikintu mpamya ni uko n'ikigage gisanzwe narakinywaga, kino kigage cya kinyarwanda ukumva cyo kiroroshye mu kuntu, ariko hari ibindi bakoraga bibona bikarishye cyane. Ariko natangire kuri kino gisanzwe, nimo ndagira ngo fasha abantu wenda bafite imitekerezo ivuga ngo ikigage ntago ari inzoga, yego, gipfa kuba kigera mu bwonko kikagukaraga bayi inzoga. Emmy, uvukana n'abana bangahe? Ntago watubwiye wenda ubuzima bwawe bundi, ariko wari umwana wa kangahe wafashe umwanzuro wo kujya mu muhanda? Ese niwe mfuri wanyu? Ese abagukubanjirije? Ese hari abari inyuma? Wari ugiye kubera urugero rubi? Mbe ubuzima bwawe aho ngaho bwubatse gute? Navutse ndi umwana wa kane mu rugo, mfite mushiki wanjye mukuru ubu ngubu, umwana wamukurikiye yitabye Imana akiri muto, n'undi wamukurikiye nawe yitabye Imana akiri muto. Ninjye nahise nkurikiraho undi wa kane, ngeze ubu bagize ubuntu mu rugo, kuko njye sinavuga ngo nari mbizi, mu rugo bagize ubuntu babona ndakuze. Urumva ndi uwa kane,
nkagira nabandi bankurikiye nanone ubu turi bane. Okay. Turi bane bariho. Bane bariho hapfuye babiri bakuru bakurutaga. Hapfuye babiri bakuru nabandi babiri bato. Nabandi babiri bato. We bagize amahirwe urakura. Ndavuga ko ari ubuntu bw'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Hanyuma mushiki wawe we yabaga mu rugo muri icyo gihe wari ugiye gufata umwanzuro wo kujya ku muhanda we yagumaga mu rugo. Ya yari umuntu ukunda kuba ahuza na mama cyane ku bana b'abakobwa iyo babona mu rugo hari amakimbirane bakunze kwiyunga ku babyeyi babo baba mama. We yabaga mu rugo ibibaye byose akabyihanganira. Umwana w'umukobwa gufata umwanzuro nk'uwo ni ibintu bigoye. Yego. Ariko nyine maze kuba gasore nyine numva ko nshobora guhangana n'ubuzima. Ariko abandi bose bari bari mu rugo pe. Uretse njye wari ufashe umwanzuro kuvuga ngo reka ngende. Ubwo niwe byari biruriye cyane. Byarakururiraga. Ah, ndumva atari ko bimeze. Icyabinteye nuko natangiye kunywa ibiyobyabwenge bigatuma numva nshaka kuba independent. Nkumva nti ushaka kugenga ubuzima bwanjye. Bo barihanganaga. Ariko njye numvaga ibiyobyabwenge byakwiye kwihangana muri wowe. Hanyuma waje gukizwa uti uyu munsi warakirijwe. Ubu narakijijwe. Byaje kugenda gute? Wakubitanye n'abavugabutumwa bigisha ni Imana yakugendereye nk'umwana wari ufashe umwanzuro wo kujya umuhanda no gukorera ku muhanda ugakubitana n'umugiraneza nawe ntumwumvire kuko biragaragara ko utamwumviye kubera ko wakomeje kunywa ibiyobyabwenge kandi uhuye n'umuntu wo kugufasha ariko igihe gikwiriye waje gukizwa. Yego. Ndabanza mvuge gato noneho ku buzima bwanjye bwa nyuma segonderi. Yego. Nihutisha ndahita ngeza aho ngaho. Yego. Urumva nsoje segonderi yabaye imfura. Ibyo nsezeranije yarabikoze. Yaranyishyuriye niga art. Ndayiga neza. Nari mfite amatsiko yo kumenya ibintu byinshi muri art. Ndabimenya. Ariko noneho ibintu byaje kunkomerana kuko art nayize mbi Kigali. Again. Ndi independent. Nemere gukora ibyo nshaka byose. Uriyobora mu buzima. Yego. Byarongeye biriyongera cyane. Ibiyobyabwenge. Yeah. Ubikuye mu cyaro ubijyanye Kigali. Kigali. Mu mugisha w'umugiraneza arimo araguha. Yeah. Aho urakomeje. Nge ndakomeza. Ubwo none ikibazo ntikikiri famiye. Ikibazo ntabwo kikiri famiye cyabaye. Okay. Yego. Kubera ibiyobyabwenge biradicta. Biradictive. Yego. Ni ikintu ushobora kwishyiramo uyu munsi ejo kikongera ni ikintu umenyereza umubiri. Kikuramo bikakunanira. Yeah. Umubiri ugahora ukirarikiye. Urumva ko naratangiye urwo rugendo rubi. None ngeze i Kigali n'ubundi nari independent. Yego. Nabaga mu nzu njyenyine. Nabaga ndi umuntu emera gukora ibyo nshaka byose birakomeza sasa. Urumva ndegaga weekend indi minsi yose nayimaraga ndi mu rugo. Ubwo nabonye umwanya uhagije munini cyane nanone wo gukomeza kubikoresha ndagenda ngera kure cyane. Hari nk'ahantu nshobora kuvuga muri kino gihugu nzi abantu badashobora kwemera ko aho hantu mpazi. Ntahehe hatubwire natwe tuba. Nabaga Kacyiru hano umunsi wo kwakiruhura noneho ntabwo abantu bashobora kwimajina ko nzi ahantu bitaga muri Supertacus ndetse nk'abantu wenda babaye ku Kinamba nibo bahazi mu myaka ya kera. Yego. Hari igihe byageraga nijoro nkumva sinshaka kuryama nkajya kurara mu kabari umva ukuntu ibiyobyabwenge ari bibi. Yego. Byaragiye biramfata binshyiramo mudu yo kumva ko ndashaka guhora mbona abantu baba kuva ku Supertacus. Niko kabari uvuga? Supertacus. Supertacus kari akantu k'akabari kari kameze nk'ukuzimu. Kari akantu k'akabari kabaga hano ku Kinamba kegeranye n'aho bitaga kwa Bonke. Hari hameze nk'ukuzimu ngenda gutye kuki wajya kuzimu. Kuzimu urahazi. Hari hameze nk'ukuzimu gute. Keretse umuntu uhazi. Habaga hameze gute twebwe tutahazi. Mutahazi murambabaje. Supertacus kari akantu k'akabari kajyagamo abantu nta kigenda nubwo ariko navuga abantu nyine badafite amafaranga bagiramo abakobwa bana wagira ngo bambaye ubusa habaga asa nabi. Umuntu uzareba interview
uhazi wini ushobora guhita yumva neza ukuntu hameze hano hasa nabi habi cyane hakwirwagamo ibintu by'ubushitani ntago mwajyagamo umwambaye ubusa abakobwa nibo bagambaye ubusa urumva nge najyagamo nk'umuntu nyine ushaka kujya kwirebera ibyo nsanzeyo ariko basanga abakobwa bahari abambaye barabarika ibi byabaga biri gukorerwamo usutuyira tujya ahantu nkaho ngaho n'ahantu hari habi cyane hari habi cyane ntago hari ku muhanda hari ahantu ujya mu nzu hari abakurikiye wenda hari abahazi ariko hari n'abandi batazajya bibeshya ngo nabo bajye ahantu hameze nk'uko wenda bashangirize ubu ngubu kwa Bonke ndumva hakiriho hari imbere yaho barahasenye kari akantu k'akabari kari gafatanye naho kari ruguru y'umugunguzo hano ku Kinamba hariya hejuru n'ahantu habi cyane habi cyane ariko none urumva ubwo buzima nari mbayemo rero bwanyemeraga kujyaho igihe cyose nshakiye hatari naho ngaho nagiye mu tubari twinshi cyane muri Kigali nari ngeze ku kigero cy'uko hari igihe nataga ndi kunywa amatabi hari igihe cyageze najya nshyiraho icupa nkaba nafashe n'amasigara numva ko ari bwo buzima nyine tu yego noneho nyuma yaho ubu nsoje kwiga ati nagiye kuba i Nyamata i Bugesera ariko mbere yo kugera i Bugesera hari ahantu ugiye muri utwo tubari urimo uratujyamo ko hari abakobwa bambaye ubusa kandi banywa ibiyobyabwenge umusore we warabacikaga byagendaga bite ibintu bigoye ibintu bigoye n'uwabivuga ashobora kuba wenda yababeshye uko njye nkurikije experience yanjye muri ubwo buzima ni ibintu byajyanaga yego buri inzoga zibamo ikintu kibi cyane ikintu kiguhindura ibitekerezo kikakuremamo confidence utari ufite ni ikintu kibi nkundi cyanditswe kivuga ngo ntimugasinde inzoga ahubwo mujye musinda umwuka wera yego ni ukuvuga ngo inzoga ubwazo kugira ngo zisindishe umubiri wawe utubwenge ucike intege ni uko hari imbaraga ziba zizikurikiye izo mbaraga rero ni imbaraga mbi kandi uwo zikorera n'umwe kandi n'ibikorwa bye birajyana ntabwo wavuga ngo unyweye inzoga unyweye itabi ubure kujya mu bakobwa ni ibintu bigoye cyane yego ya nabagiyemo pe nabagiyemo bibi cyane ariko ndashima Imana naragarutse haleluya nyuma yaho waje gukomeza ujya Bugesera ya urangije kwiga ya nagiye Bugesera ntangira gukora art nk'ibisanzwe nkajya nkora ibiraka by'abantu ndi gushaka experience ikindi ni uko nageraga umutima ukunda abana cyane ndibuka njye Bugesera nabanje kuba ku kigo bita ngo Love for Hope Ministry nahabaye mbana n'abana bo ku muhanda ariko mbigisha ati no kwa kubokipa mu kigo kugira ngo batajya hanze wenda kugira ibintu bangiza by'abantu wabanza ukanywa ku mazi wenda kibazo mesi urumva nahabaye umwaka wose mbana nabo aho ku kigo ariko nshaka experience gukora nibwo nanjye gukora ubugeni nyuma yaho nza kujya kuba muri ghetto kubw'impamvu zitandukanye ariko ubuzima ntabwo bwigeze buhinduka bya bindi narabikomeje tu narabikomeje rwose wajyaga kwigisha n'ubundi ukagaruka ikintu cyabimbuzaga nari narabadicted cyane yego noneho reka nihute ngere ahantu nakirijwe utaragera aho wakirijwe uru wabaye umurezi urimo urajya kwigisha kandi ikigo barakwizeye ariko n'ubundi uravayo abana barabona urukundo ariko urava mu kwigisha agatima kari mu biyobyabwenge n'ubundi urumva ese wabashaga gutegura amasomo yawe uri bwigishe byaragukundiraga mu biyobyabwenge byagendaga gute urumva aho ngo kuri icyo kigo nabaga amahirwe nagize nuko ntago nakurikiranwaga cyane urumva wasangaga n'ubuzima nari mbayemo n'abo bana ukintu kwirirwana ni ukubatera morale kubaganiriza nari ntaraba umurezi byeruye naje kuba umurezi nyuma ariko aho ho navuga ko byari bigoye nanone ntabwo byari byiza
nabo bana twabanaga nabo wasanga ari abana babaye mu buzima nk'ubwo ngubwo ntabwo byabafektaga cyane ahubwo byaje kuba ikibazo none nabo nabereye umurezi kuko nkimara kuva aho ngaho urumva nagiye kuba muri ghetto bisanzwe nyuma yaho nza kubona akazi ko kwigisha art none nagiye nabaye umurezi kandi still ndacyakoresha ibiyobyabwenge mbere nabanje kwibeshya ngo wenda ubwo mbonye akazi gahoraho ngiye no franga cyangwa se ngiye kujya mbona amafaranga ahoraho ngiye gutangira niyubake ariko biragoye ku muntu uri addicted yego biragoye nkunda byibuka wabaswe n'ibiyobyabwenge ndabyibuka umushahara wa mbere nafashe ntabwo ari amafaranga make ariko nkimara kuyafata nakoze ku nshuti zanjye turazamuka i Kigali kimwe cya kabiri mba nyitayeyo tuva i Kigali hari muri weekend tuva i Kigali dukomereza ku Gisenyi uyu munsi wa kabiri nari nayamaze barayaruhiye iminsi mirongo itatu kuyamara mu munsi nawe wumvise kintu amafaranga ukoreye iminsi mirongo itatu ariko ukayakonsoma mu minsi ibiri yonyine ngaruka ndi gusaba tike bwari ubuzima bubi cyane kandi none ikindi ni uko byari binangoye nk'umuntu uri gutanga uburere umuntu urwana n'abana umuntu ugomba kugaragara nk'umubyeyi kubifatanya noneho nuko gusinda nuko kunywa amatabi nuko kugirira iki ariko amahirwe nagize ntabwo mu kazi bigeze bamfata wenda ok nakundaga akazi kanjye nkanakubaha nabikoreraga hanze y'akazi ntabwo nigeze nkora ikosa ryo kuvuga ngo wenda ndajya ku kazi nanyweye cyangwa iki niyo mahirwe nagize noneho nyuma yaho ndi mu kazi hari hashize igihe kitari kinini cyane n'uburyo nabonye muri ako kazi igitangaza cy'Imana ndabyereka mbizeho gatoya biratera abantu kuraje nahoraga nizera ko ubuzima bwanjye buzaba bwiza kuva kera nkiri mutoya numvaga n'ubw'ibibazo binyugarije ariko numvaga ko tu igihe kizagera mba umuntu numva nishimiye kuba we noneho icyo gihe nabaga muri ghetto nari mfite na galeri ya art yariya hano hafi no kuri arete ariko noneho ugasanga ntabwo ibishushanyo nkora abantu baho babikunda ntabwo byampaga amafaranga nk'uko mbyifuza noneho ndabyibuka mu buzima busanzwe ndi umuntu ugira umutima ukunda abantu iyo tubaye inshuti nkwitaho bishoboka kose hari abashuti banjye bakoraga hepfo y'ahantu nakoreraga ndakundaga kujya kubasura bari mu kazi ni ku munsi umwe ndabyibuka njyayo ngiye kubasuhuza tu noneho habagana cyari ikigo nanone cy'abana bo ku muhanda yego ariko ntago niho habaga ama ofisi yaho gusa abana bakundaga kuba bahari noneho mpageze ndi muri ofisi y'umwe muri bo abana bararwana hanze barwanye umwe agira ikibazo akubita umutwe hasi asa n'uguye igihumure kubera ko kugira umutima ukunda abana nari narabanye nabo umwaka wose kandi nkabagirira impuhwe cyane numva bikoze ku mutima wanjye mpita niruka njya gu serivisi zose zakenewe kugira ngo umwana yitabweho niyo wari uzirimo noneho muri uko kwita kuri uwo mwana nibwo nahise mpura n'undi mubyeyi ni inshuti yanjye bamwita Julie ni umuzungu w'umunyamerika akazi nibwo nahuye nawe duhura muri ofisi turi kwita ku mwana noneho duhuriye muri ofisi turaganira abona mfite urukundo abona abana bafite urukundo kandi baba bari kubaka ishuri icyo gihe noneho biza guhurirana n'uko umwe muri izo nshuti zanjye nari naramufashije kubakorera portrait ashaka kubaha impano ahita mpurezanta aravuga ati uyu ni umwe wabashushanyije cyagiye ya portrait nabahaye aba aramenya ati ese ukora art ni cyane mu buzima bwanjye nibwo nabaye surprised bwa mbere wumve ngo none ukuntu akazi kabuze abajene babuze akazi ahantu hose ibintu aba ari hatari ariko njye yaramfashe asa n'ungiginga si wabyemera ukaza ugakorana natwe ukigisha ati ku kigo iwacu mani ntabwo nari nagiye kwa purayinga ngo ndashaka akazi ntabwo byari byagenze gute
ariko ubwo kuva umunsi gitangaza kiba kirabaye. Haleluya. Mbonye akazi gutya. None maze kubona akazi nyine ubuzima bw'akazi ugenda kuriya. Utwo mbonye nkadusesagura utwo mbonye bikagenda gutyo. Kugeza umunsi ntashobora kwibagirwa mu buzima bwanjye. Navuga ko no munsi wabaye nk'imbarutso cyo kuba ndi umundi we kano kanya. Iyo mbyibutse binere munsi yo cyane. Hari ku munsi wa kane njya mu kazi nk'ibisanzwe, none mvuye mu kazi nimugoroba nsanga nibagira urufunguzo rwo mu rugo aho nabaga ku kazi. Noneho nasabye umushuti wanjye ngo arunzanire. Ntiyaruzana kubw'impamvu ze wenda simbizi. Noneho ndabyibuka karitsiye nari ntuyemo hari hashize iminsi hari umusaza witabye Imana. Noneho ndareba ndavuga ariko ndi umujene cyari mutoya, ubwo ntafite urufunguzo rwo kujya mu rugo, nshobora kujya kubera ku kiriyo n'abandi. Ibyo nibyo nitekererezaga. Ese ku kiriyo ugira ngo nagiyeyo? Siko twaragiye tuhamara nk'iminota mikeya. Nari maze kugira groupe n'undi muri karitsiye y'abahungu twasangiraga ibiyobyabwenge. Tugezeho duhurirayo ngo tuhaba akanya gato tuganira. Bigeze mu masaa sita z'ijoro nibwo twatangiye kugira ibitekerezo. Numva nk'abantu bahuye bafite ikintu bahuriyeho dutangira kugira amayide. Se niho twakura icupa? Ese turabigenza dute? Ubwo tuba tugiye guhiga inzoga ijoro ryose kuva ayo masaha kugeza mu gitondo ryatandukanye turi kunywa inzoga. Tuvuye kuzishaka hano turazibuze, tugiye kuzishaka hariya tugezeho dusanze ntazihari, tubonye itabi. Bigenze gute? Twanywa inzoga z'ubwoko nka mirongo ingahe. Burinda butandukana mu gitondo ntaruhutse n'umunota n'umwe. Kandi ikintu cyari gitangaje ni uko bitewe n'ikigero nari maze kugeraho nari nagisinda. Umve ngo ubwo narayinywa inzoga n'itabi kugeza mu gitondo. Mu gitondo ntira imyenda ndambara njya mu kazi. Wabasha kugakora? Nari ngeze ahantu habi, nari ngeze kure cyane. Nari wa muntu umubiri wanjye urabaye nk'ikinya, nari ntacyumva inzoga ngo oke. Naryoherwaga nayo wenda ku rurimi ariko kuvuga ngo iransindisha cyangwa ikino. Nuko ngiye mu kazi ngenda nkora akazi nk'ibisanzwe. Nshima Imana cyane ko ibyo byose ndabinyuragamo disi nta n'umuntu ubizi. Nta muntu wari ubizi. Uwo mukorana? Ya, nta muntu wari ubizi. Ntabwo nigeze nkora amakosa ku kazi pe, wenda ngo biteze ibibazo. Nta muntu wari ubizi kugeza no kuri wa wundi wagufashije kwiga cyane ariko yari yarabimenya. Oke, yari azi ko nkoresha ibiyobyabwenge ariko ntabwo yari azi ko biri kuri icyo kigero. Yego. Noneho njya ku kazi nk'ibisanzwe. Ngeze ku kazi nkora akazi nimugoroba, noneho hari kwa gatanu. Uyu munsi ntabwo nshobora kuyibagirwa. Ikintu kimbabaza ni uko ntibuka itariki yari yo neza. Yego. Ngo basi njye mbiserebura nk'umunsi w'amavuko wanjye. Kuko niwo munsi navuga ngo ubuzima bwanjye bwatangiriye kubaho. Njye ntagomba niteresitedi no kuba ngo ndize isabukuru yanjye igihe navukiye, kuko oke ushobora kubaho ariko ugasanga wenda ubereho ubusa. Ariko njye umunsi nakire Kristo mu buzima bwanjye ni umunsi uri sensitive cyane kuri njyewe. Ubumve ngo ukuntu Imana ari Imana y'urukundo, nari narayinywa inzoga ijoro ryose. Yego. Mu gitondo njya mu kazi. None se byagenze bite kugira ngo ku munsi ukurikiyeho nakire agakiza? Byagenze gute? Kamanze ntera inkunga abajene. Hari abajene wenda bumva ngo byaranze maze kugera kure cyane. Njye ubungubu kunywa inzoga se sitabi narireka? Njye bumve ngo namaze ijoro ryose mbirimo ariko umunsi ukurikiyeho ndakizwa. Yego. Ntibigire uwo bibera imbogamizi. Wenda yumvise ijwi rivugana n'umutima we. Wenda kuko icyo amaze kubera ikintu aza amaze gukora ngo acike intege abure kwizera. Kubera ko
ntekereza ko Imana ntago igita kuri ibyo ngibyo ntago ibyitaho ahubwo ikibishaka nuko wowe uyizera ubwo kwa gatanu nageze mu rugo nari nanuye kamemu kuko nari namaze ijoro ryose nasinziriye urumva ari iminsi ibiri ntaryama yego ndangije numva ndananiwe njya mu buriri ndaryama nkimara kugera mu buriri ijwi rivugana n'umutima wanjye rirambwira ngo byuka ujye gusenga habwe sinasaze none ikindi kibazo ugasanga karitsiye yose nta muntu utazi ko ndi umusinzi ese nkavuga mana mbaye umusazi kano kanya njyewe mbyuke bwa mbere mu buzima bwanjye njye gusenga ijwi ririmo rirakubwira kwa gatanu noneho si kwa gatanu ahantu uri kumwe ngiye kujya gusenga habaye iki katari no ku cyumweru byanshyize mu rujijo mu rujijo rukomeye cyane kandi noneho ijwi rikaza riri karumu ntabwo ryasakuzaga gusa ryakomezaga rikomanga byuka wumvaga umuntu agukomanga ijwi rikavuga wumvaga ijwi rikunkomanga banza ubyuke nkiri kwibaza kuri ibyo ndabyuka cyangwa udusiripa ndavuga noneho ndacahe ndabyibuka nari ntuye hafi hariya kurarete muri karitsiye zo kurarete ijwi ryarambwiraga ngo nimbyuke njye kuri zone tempo ya ntarama gusa nkanibaza habaye iki si kuwa gatanu abantu bajya basenga numvaga ko ari ibintu bimeze nk'ubusazi ntazi ibyo ari byo nuko nacitse intege cyane nari umuntu udakunda utazi ibintu byo gusenga bwari ubwa mbere mu buzima bwanjye numva ngo passionately ngiye kujya gusenga nuko ndangije nabwiye Imana ikintu kimwe ndabibwira ndata uyu ntabwo ari njye uri kwikoresha ibi ngibi iri jwi rivuganye nanjye niba ari iryawe mperekeza unshisha ahantu ntazi aho ariho ungeze ahantu ushaka konjya kuko naratekerezaga nkavuga ninisha mu muhanda ntabwo ndaca kukabari ko kwa runaka nubwo nta mafaranga mfite ariko ntabwo wabura kunkopa ese ninkacika ndacika ko kwa runaka ese nimpacika ndacika nahangaha ntagera ku rusengero bigenze bite Imana ni nyembabazi kandi Imana ni nziza ifite kugira neza kwinshi narabyutse ndayikundira nari bwenge inyobore narabyutse ndayikundira ndasohoka mu nzu itangira kugenda ivugana nanjye nyereka ahantu ndaca nyereka utuyira ndacamo banza ukatire hano nugera ari ukate gutya ndagenda neza neza mbona ngeze ku muryango w'urusengero ndavuga ntibirabaye nimara kwinjira mu rusengero haba ikintu kidasanzwe hari hakinguye hari barimo abantu basenga hari hakinguye ninjiyemo nasanzemo umubyeyi bita mama Anne ndamufata nk'umuntu wambyaye mu mwuka niwe wanyatuje agakiza hari hakinguye ariko nabonaga ikindi ari ibintu bya feke ntabwo nari menya ibintu byo gusenga none ngije mu rusengero gusa nabonye hasa neza birenze uko niyumvishaga ko haba hasa urumva nagezemo ntangira kubona ubwiza bw'imana bwa mbere mu buzima bwanjye nkumva ni ikindi kirere ninjiyemo si ko bibaho ninjiyemo numva ni ahantu hatandukanye n'isi nabagamo nkabona ni heza harasa neza ariko ikibazo nanone mbona harimo abantu nka batanu gusa mbona harimo umubyeyi yari ari ku gatuti ari kwigisha hari n'undi mwana uri kuri piyano harimo n'abandi babyeyi nka bane nuko ndagenda ninjira nicara inyuma ndavuga ni data dore ndahageze ibisigaye ni ibyawe habaye ikintu gikomeye cyane cyangwa njya nkikinisha nacyo abantu bavuga ngo imvura ngo ni umugisha abantu bajya babivuga nkimara kwinjira haciye iminota nk'itanu yonyine umuriro uhita ugenda haguye imvura nk'iminota nka makumyabiri yari imvura idasanzwe ntabwo ndabona imvura imanukana imbaraga nk'izo iyo mvura yamanukanye hano hari ukuntu imvura igiye kugwa ibanza gukuba bikagenda bite ariko njye ndabyibuka neza imirabyo yarakubise umuriro urabura imvura ihita imanuka diregiti none imvura iguye birancanga ndavuga se ni ikihe kintu kiri kujya mbere ndavuga ni Imana noneho ubu ngiye kukubwira ibyanjye byose
numvaga ari umwanya mwiza mbonye wo kuganira n'Imana. Haleluya. Nyibwira ubu bwanje bwose. Bwose kuva mvutse kugeza icyo gihe. Wewe nyine. Yeah. Nari ndi kuvuga nciza amanga mvuga cyane. Kuko imvura arimo aragwa nta muntu ari umuranyumva. Ndayibwira byose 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 ndayibibwira. Ndayibwira none ubu ngubu. Dore ndari. Mwaye ubuzima bwanjye nutabufatira sinzi kwa nandantu tuzahurira utekereze ko nari wa muntu udashobora kwigisha ngo nkumve nari wa muntu ufite umutwe hafunze reka ko ku Imana yaragiye gukiza ubuzima bwanjye nyisangiye nicyo kintu nakigendeyeho kuko nari umuntu upinga cyane ukaba nta kintu wapfa kumbwira ngo twadupfe guhuza nkumve tu ariko icyo gihe narebwe nti data dore ndi hano ubu nahageze ni njyewe nawe nundekurira ahangaha iryo jambo ndaryibuka nararivuze nundekurira hano sinzi ko arandantu tuzongera guhurira ndabanza gushima Imana kuko icyo gihe yaranyumvise yumvise ko gusenga kwanjye none ikintu gitangaje wumve ngo nsoje gusenga imvura yarahise imvura yahise ihita umuriro uragaruka uwo mubyeyi arakomeza arigisha amateraniro arangiye aranyegera ate se uri umushyitsi cyangwa usanzwe uterana natwe ntireka shwi data ni ibintu byagenze gutya na gutya byatangiye gutya bigenda gutya none dore ubu ndi hano mubwiza ukuri kose arangije arandeba arambaza none se pasi wakiriye agakiza ntishwi ntakwakira agakiza bimeze bite nari nk'umuntu mushyashya muri icyo gihugu yego arangije aransobanura none se wahaye ubuzima bwawe kristo nibyo ntabyo nzi nuko arangije arandeba mu maso yavuga ati imana iragushaka icyo kintu yambwiye arangije arambwira ati se basi urumva waha ubuzima bwawe kristo noneho biragoye ushobora kuba wenda arimo arakurikira kino kiganiro ugasanga nawe ibintu ntagaze ibyo ari byo akumva ngo ubuzima bwanjye kristo ni ibiki nanjye niko nari meze ari meze nk'umuntu winjiye mu yindi si nshyashya ndavuga ni ibintu ntabyo nzi nuko arangije arambwira ati noneho ujye gupfuka amasi musengere nurangiza ujye usubiramo amagambo ngo ubwiye uyasubiremo yego duko ndangije ndapfukama aransengera abanje aransengera maze kunsengera anyatuza agakiza none arambwira ati wizere imana imana izakugirira neza ariko nk'umuntu bibayeho bwa mbere ntabwo nigeze njya mu rusengero gusa ikintu nizo nuko nagize ukwizera icyo gihe ndabyibuka kuko numvaga ko bishoboka byose hari impamvu ibintu bigenze gutya hari impamvu ibiri inyuma ikomeye icyo kintu cyanteye kwizera duko ndizera maze twatura agakiza turataha ndabyibuka turi kuzamukana n'abajije ndetse ntibungu ibintu bigiye kugenda bite niba nta kintu na kimwe nzi aravuga tugiye kujya usenga imana usoma ijambo ry'imana ati imana izakugendera kandi izakugirira neza ntigute se ntibasenga bate aravuga ati nta muntu ushobora kukwigisha gusenga gusenga ni ukuganira n'Imana ujye uganira nawe mu buryo ubwo aribwo bwose nkumva ni ibintu biremereye kuri njye se bigenda bite ibi bintu ubundi ariko ndashima Imana ishobora byose yego ko namenye gusenga Imana yaranyigishije ubu kano kanya ende by'ubuzima bwanjye cyangwa se isano ukomeze uyu munsi iyo ndebye n'umubano mfitanye n'Imana mu gihe gito cyane nkijijwe nkareba ubumenyi mfite ku gakiza nkareba ibintu byose nasobanukiwe ku Mana yego nabyo ubwabyo ni igitangaza kuko hari abantu benshi wenda bamaze igihe mu itorero ariko still usanga batarasobanukirwa ariko nge ndashima Imana ko ibishoboka byose yarabisobanuriye yaranyigishije nta muntu ikoresheje nicyo kintu kintangaza iyo ubwayo iranyigisha kugeza n'uyu mwanya haleluya amen ni izihe nama watanga mu kugana ku musozi ni izihe nama watanga ku rubyiruko iyo ngiye gutanga inama ku rubyiruko ahanini nshingira ku byonzi
ntago njya kure ibyambayeho ikintu cyo nabanza kuvuga cya mbere nuko ubuzima bubi bubaho ariko n'ubuzima bwiza bubaho ikindi nuko nta kintu kidashoboka iyo umuntu yizeye imana ibintu byose birashoboka icyo kintu cyo kintu cya mbere nabanza kubwira umuntu wese niba akurikira kino kiganiro umujene cyangwa se umwana w'umukobwa ubayeho mu buzima nk'ubwo nabayemo ndabanza muhumurize uko nguko yumva merewe uko nguko wumva ibintu bimeze uko wumva ubuzima bwanze uko wumva nta kizere cy'ubuzima ufite uko wumva wageze kure cyane ya ndabyumva nanjye aho hantu narahageze ariko mfite inkuru ivuga ngo birashoboka ko aho hantu wahava uhantu ushobora kuhava ntekereza neza ko nanizera ko Imana itakuremeye kubaho ubuzima nk'ubwo ngubwo Imana yakuremye igufiteho umugambi ukomeye Imana yakuremye ifite impamvu ikomeye yo kugira ngo ikugire umwana wayo nta biyobyabwenge navuga birenze imbaraga z'Imana bibaho ari no mpamvu nshaka kugutera inkunga wowe wenda ubaye mu buzima bwo gukoresha ibiyobyabwenge ndifuza kugira ngo witekerezeho urebe ukuntu uri kubaho uyu munsi rero ukuntu wabaye ejo hashize utekereze ko hazaza hawe nanakubwira ngo hazaza hawe hari mu biganza byawe nta wundi muntu n'umwe wundi ubaho uzabazwa hazaza hawe nuramuka utakoresheje mu gihe gikwiriye ndimo ndakugira inama nanagutera inkunga nta buzima bubaho bukomeye nzi bubi cyane umuntu ashobora kubamo ngo abure kubuvamo kugira ngo buri wese icyiciro arimo yumve ko birashoboka ko abantu wahava kuko ikintu gituma abantu benshi cyane bakunze kubaho mu buzima nk'ubu ngubu bikamera nk'akarande nuko bizera ko ibintu bidashoboka yego ariko njye uri hano ndi kimenyetso cy'uko Imana ikora yego ndi kimenyetso cy'uko hariho imbaraga z'Imana kugira ngo mve ku biyobyabwenge nta mudogiteri nagiye kureba hari abadogiteri bafite uburyo bashobora gukoresha umubiri wawe bakaguha imiti ukumva wenda ntuzishaka cyangwa se bikagenda bite ariko ni umudogiteri nzi ushobora kugukiza uko kunywa inzoga cyangwa se uko kunywa itabi cyangwa se uko kujya mu buraya ariko agakiza n'inyota yabyo agakiza wa mutima ubirarikiye ngiye umudogiteri nzi ni Kristo amen emi dogiteri mwiza uhari koko ni Kristo ariko najya nkubaze kandi ababyeyi bawe baracyariho baracyahari ya baracyariho wakoze iki nyuma yo gukizwa kuri abo babyeyi ikintu gikomeye cyane ni uko ubungubu baterwa ishema no kubona umuntu ndiwe kano kanya ndabakunda cyane nabo barankunda cyane mbatera ishema kandi nyuma bamfata nk'umuntu w'ikirara ndafite ikintu azigezaho umuntu nyine babona nta kintu bamutegerejeho ariko kano kanya ndahamya neza ko ndi kugenda mba nk'itara rimurikira umuryango wanjye umunsi ku wundi ndabibona ni ibintu mbona mu buzima bwanjye bwa buri munsi ntabwo barakizwa nta makuru mbifiteho ahanini ariko ikintu nzi iki ni uko ubu ngubu babanye neza yego babayeho mu mahoro ndabasengera cyane okay ndabasengera cyane ujye ugira igihe ukajya mu rugo ya mbasura aha iyo ugezeho mugira umwanya se wo gusengana nabo cyangwa kubaganiriza hari igihe usanga bigoranye kuko hari igihe nsanga wenda hari umubyeyi umwe ariko mfata umwanya munini wo kuganira nabo okay hanyuma wagira izihe nama ababyeyi
muri rusange kuko nubwo twarebye ubuzima bwo mu cyaro ariko na hano mu mujyi birakomeye biteye impungenge cyane kuko na leta gufata umwanzuro wo gukinga tubarare amasaha ni ikibazo cy'urubyiruko rumurangirika rwinshi muri turiya tubari hanyuma kandi ndagira ngo kuri uruhande ugire inama ababyeyi ababyeyi icyo bakora ndumva sigaje nanone indi nama imwe uri bugira abandi ariko nibura gira inama ababyeyi mu minota mike isigaye ngira ngo hasigaye inama minota mike nagira ababyeyi nuko umwana nuwe ndimo ndavugana n'ababyeyi mubyeyi uyu mwana nubwo ari kirari ariko nuwawe uyu mwana nubwo ubona ubuzima bwe bwakunaniye ariko aracyari mu maboko yawe ibi biravuga ngo tuze umwana inzira nziza azarinda saza atarayivamo bibiri kongera kavuga ngo Kristo niwe nzira akabukura akaba n'ubugingo nge n'ahandi hantu nakurangira ko kumujyana niba ufite umwana wakunaniye akoresha ibiyobyabwenge nta kintu ubuze ufite ibintu byose mu rugo then musengere yego musengere mwereke imana imana niyo yamuremye nubwo ari umwana wawe ariko nanone ni umwana w'imana nanone ni umuntu imana navuga ngo ifiteho share mu gihe ushobora kumusenya cyangwa se ukamuyobora ku mana ishobora kuba umwana w'imana yego ikintu cya mbere musengere mugire inama ariko igikomeye kiruta byose umuyobore mpaka agere kuri Kristo none se niba umubyeyi adafite Kristo no niba atazi Kristo ni ihe nama wamugira kuko twabonye ko ikintu gikomeye cyaguhaye kujya gushaka kujya mu muhanda no kujya mu biyobyabwenge ni imibanire y'ababyeyi itari myiza ni inama ki wagira ababyeyi bameze gutyo inama nagira ababyeyi bameze gutyo no guhindukira babyeyi Kristo ni inzira n'ukuri akaba ubugingo njye uhagaze gutya kano kanya ndi umuje nushima Imana iyo ntabitaba kumucamo ntago mba ndahangaha nawe niba uri umubyeyi ntago nitaye ku myaka ufite n'Imana ubwo ntago yitaye ku myaka ufite y'ikintu ishaka nuko igira icyizere ukayizera inama ikomeye nagera ababyeyi rero nuko mushobora guhindukira mukava muri ibyo bintu murimo muga Kristo ubuzima bwanyu aha hanyuma hari inama wagira amadini n'amatorero biriho muri iyi minsi amadini n'amatorero biriho muri iyi minsi ho biranagoye cyane kuko ubu bisa n'ibintu byafashe indi sura abantu benshi bavuga itari nziza ntabwo bigisa nk'aho itora ari rya Kristo ahubwo riri kuvuka ari rya kanaka ngo bitewe n'ibyo wenda ashaka cyangwa iki ariko haracyariho amatorero mazima y'ukuri inama nagira amadini n'amatorero rero nuko first urubyiruko mu Rwanda tuzi ko ari imbaraga z'igihugu kandi koko urubyiruko ni imbaraga z'igihugu imbaraga nyinshi bari gukoresha bazishore mu rubyiruko bigisha urubyiruko cyane bigisha urubyiruko cyane bafata ubutumwa bwiza bwa Kristo babujyane ku rubyiruko bakore nk'ibindi gukora nange ibindi nange nibyo ndimo ndakora itorero rikore nk'ibi uri murakora ndashimira Grace Room cyane ni itorero nkunda ntabwo nzi niba mu Kinyarwanda nabyita itorero ariko ni ministry nkunda kuko ifata initiative ikomeye mu gutransform urubyiruko yego yeah turaho twabonye ko wabyutse ukagenda ugasanga urusengero rukinze ariko muri iyi minsi turi mu minsi ikomeye muri iki gihugu aho urwego rw'igihugu rushinzwe imiryango itari ya leta hari amategeko n'amabwiriza by'umwihariko mu mujyi wa Kigali iyo gufunga insengero zitujuje ibisabwa mu gihe cyabanje cya covid byari amasuku n'ibindi ariko uyu munsi hari icyo tugana ku musozo nari mvuze ngo
muri iki gihe gikomeye umuryango wa leta ushinzwe imiryango itari ya leta muri kano kanya tugana ku musozo nagira ngo uze kugira inama amatorero wayagira inama ariko uze kugira inama na leta ku ruhande rumwe kuko turi mu gihe gikomeye cyo gufunga insengero zitujuje ibisabwa kandi birazikomereye bamwe ntago bari bubona izo soundproof ariko turabona yuko igihe wari uvuye mu rugo niho hantu waruhukiye wasanze hakinguye harimo abasenga uraruhuka uko biri kose hari n'amajwi wumvishije yizo yuko gusenga bari bafitemo aho ngaho bituma utekerezaho kujya ese nize inama wajya ni iki wagira inama ho RGB kugira ngo wenda nabo bamenye ngo nubwo turimo turakora ariko wenda hari amajwi runaka twakemera hari uburyo twareka amajwi amwe agasohoka hari amatorero twareka gufunga nihe nama wagira ndaza kuvuga kuri leta nanone ngaruke no ku matorero ikintu mpamya neza nuko ntabwo leta yanga amatorero kubera ko itorero rigira uruhare runini mu kubaka iterambere ry'igihugu kuko itorero ryigisha ubutumwa bwiza bwa Kristo abantu bagakizwa bakava mu bintu bibi bakoraga bakaba abantu beza ariko nanone n'amatorero nayo nayo ntago yanga leta yego ntago ari uko yanga leta ahubwo ikintu mbona cyakorwa ni uko leta ishobora kugira wenda uburyo ibyoroshyamo ikareba nanone uruhare rukomeye amatorero n'amadini birimo biragira mu kubaka iterambere ry'igihugu ikagira ibyo ibi wenda bivuga ngo ibi turabigenza gutya bagashyira muri UN numva aricyo kintu navuga amatorero nayo ntarebe ngo leta nubwo irimo iravuga ibindi bintu kitwanga hoya kubera ko amasaha wenda mushobora gushaka gukora mwebwe hari abandi bashaka kuruhuka kandi mwese leta ibigomba kubitaho yego numva ariyo nama nagira leta ndetse n'amatorero Emi urakoze cyane ku buhamya bwawe udusangije kandi ni ubuhamya buzagirira abantu benshi umumaro cyane abato barimo barijandika bakamenya yuko ibiyobyabwenge bijandikamo bakwiriye kubirekura ikindi ntekereza ko ari umusanzu ukomeye urimo uratanga muri iki gihugu kwemera gutanga ubuhamya no kuvuga ubuzima waciyemo benshi ntago baba bashaka ko ubuzima baciyemo bumenyekana barashaka ko biba akabanga umuntu agahora kwibeshyaho ariko iyo wemeye kugira uruhare rumeze gutya n'Imana ibifite indi gahunda ikomeye ku buzima bwawe Imana iguhe umugisha kandi wakoze tuzongera tugukenere mu kindi kiganiro wenda atari ubuhamya aho tuganire ariko wakoze kuduha ubuhamya bwawe ngira ngo watangiye dusengera n'ubundi wadusengera usoza ndagusa ndabona wishimye ndabona unezerewe byakubabaje ni byinshi ntibagiye kubigusubizamo ariko nabyo birahari birahari byinshi ariko ubungubu nibura nk'ibintu bitatu bikomeye byakubabaje mbere yo gusenga ibintu bitatu bikomeye byambabaje mbere yuko nkizwa cyambere nuko nari mbayeho ubuzima ntishimiye kandi nabona ukuntu mbuhindura nabona imbaraga zituma mbuhindura yego cya kabiri ikintu cya kabiri ntabwo nari nejejwe n'umuryango wanjye bitewe n'ibyo nabubonagamo icya gatatu ni uko nagiriwe neza ariko sinabiha agaciro utumye nibuka uriya muntu se ubu muravugana uriya wakugira neza hanyuma ibintu bitatu nabyo byagushimishije nyuma ibintu byanejeje nyuma ni uko nakiriye kirisito fasite mba umwana w'imana icya kabiri ni uko nyuma yo kuba umwana w'imana ubu ni ubw'imana bundiho bwinshi cyane birenze biriya bintu dusoma muri bibiliya ubu ndabibona mu bikorwa
ikindi nuko ni ikintu nari nzi ko kitabaho okay nari nzi ko ari ibintu abantu babeshya gutya abantu bavuga ngo habaho imbaraga z'Imana ngo kuzura umwuka wera ibyo byose ni ibintu byambayeho ubona wuzura umwuka wera cyane uvuga mu ndimi cyane atari nka bimwe Scovia yahoze avuga agari nka bya bindi abantu bavuga bimwe babeshya ngo bavuze mu ndimi hari ukuntu ngo curi kandi ngamara ngo kagira gute no ururimi rwanya rwo rw'ukuri rw'umwuka umunyamwuka ararwumva karumenye nifuza ko wenda mu biganiro bizakurikiraho biza tuzaganire ku mwuka cyane okay Imana iguhe umugisha tugane ku musozo rero dusengera kandi natwe tugushimira nka Iriba TV yuko yemeye kuza kuganira natwe ikindi abantu bakubona bamenye ko uri umuhanga muri art barashobora kujya babaza bagabaziri baho barizwa bakaza ukabafasha cyane kandi shushanya ibintu byiza cyane cyane pe sawa yesaga umugisha dusengera kambi babwire nubwo nitwaye Emmanuel ariko kuri social media nkoresha Kizo Arts Kizo Arts ushobora kubyandika muri Google Facebook Instagram ushobora kwitwa n'ibikorwa byanjye yego katwa Imana dusenge tata tuguha icyubahiro tugushimiye uburyo wabanye natwe gushimiye umwuka wawe wari uri kumwe natwe haleluya aka kanya ndagushimiye data kubwiriba TV ndagushimiye cyane ikindi data ndagushimiye ko ni umurongo mwiza cyangwa se ni inzira nziza ni umuyoboro mwiza uciye kugira ngo urubyiruko rwinshi rwari mu biyobyabwenge argumve ko bishoboka cyane ko ubwo buzima bwo gukoresha ibiyobyabwenge ari ubuzima bushobora kurangira ndagushimiye ko wemeye ko ubutumwa bujya hanze mwami Imana isumba byose ngaho bukoresha umurimo wawe icyifuzo cyanjye ni uko benshi bamenya Kristo kubera icyo wakoze mu buzima bwanjye mwa icyubahiro tugushyize hejuru komeza ubane natwe ufasha abantu benshi bari mu buzima butaboroheye ubabere igisubizo kuko ni wowe gisubizo data ngusenze nize mu izina rya Yesu amen.